dutangire twiragiza Imana kugira ngo gahunda zose zijye kubera aha ngaha zibe nziza. Turagushimye Imana yacu, turaguhimbaje, tugushimye yuko umukozi w'umuhanga, tugushimye yuko ari wowe waturemye kandi ukaduha n'ababyeyi. Tukwereka uno munsi rero ni umunsi wawe udasanzwe. Turagira ngo gahunda zose zigiye kubera aha ngaha ziyoborwe nawe mu izina rya Yesu Kristo. Tukwambaje twizeye yuko ugiye kudushoboza. Amen. Papa wacu rero na mama wacu, mureke twakire mukuru wacu mu masi menshi, ubundi atuyoborere ino gahunda. Mwongeye kwirirwa? Yego. Papa, inkoni yawe? Nk'uko tubitekereje rero nk'abana banyu barebye igihe tumaze bavuga ati reka tubakorere iki gikorwa, ntabwo biragoye ko abantu bafite imyaka nk'iyo mufite bamara imyaka nk'iyo mufite bakibana. Mama yihangana nk'uko yihangana no mu buzima busanzwe, ingo nyinshi zirasenyuka. Ntekereza ko tukuba natwe aho twashatse ari mu kidufatiye iryo buryo. Ni muri ubwo buryo rero twabipanze, turabitegura, turavuga reka tubasure, tubagenera impano, tubagenera n'uyu mutsima ngo mukate uyu munsi icyo muceri mwishime. Ubwo rero nimuhaguruke tubaririmbe. Papa, ntabwo mubyishimiye? Papa, ntabwo mubyishimiye? Nabateguriye umutsima, tubategurira impano. Reka manze mukatane umutsima. Mwabaniyeho. Ngaho rero mama ntabanza gusiga mu maso yigo. Mama nagusige nawe nyuma uraza kumusiga. Ntibikiri ukunsiga ibyishimo byacu. Tumara igishimo si n'ukunsiga ibintutanda ibintu si nibyo aho binsi ya nibyo nibyo nanjye binsigaho sheri nanjye binsiga binsiga nanjye siga niko bigenda. Abana baduteguye imitsima nganawe ako baba nawe urakaza iki si mwese wako abintacabetse urikwangiza ni ugusiga duke duke sena n'ubu uracyamujuju usubiramva hora njye niko bigenda. Papa rekera danda abana baduteguriye ikirori cyacu cy'imyaka tumaranye. Feri amariko aziko papa azajya ahinduka bintu burande byona ko nduwa gusiga kugeza n'amazi yakamitse. Umva umva papa, ni uko bisanzwe twese ibirori bibaye, yaba isabukuru y'amavuko, yaba igihe mwabaniye, yaba imyaka mumaranye, kuba wabyisiga nta gisari kiri bube surikoge bikagomba kubigenda gyure ku munani. Nange abana niko bari sibintu byawe byose ni inkoni ni inkoni usige nawe usige. Niko bigenda dore kuko nda makimbirana ariko reka mabwire nintamenya ko ndamukundaga. Nta n'undi muntu nigeze mpura nawe ngo amumpuze. Niyo mpamvu shushu be mbabare ntabwo nari nzi. Muze mukatane na sogokuru ikeje intatende mukate kata umutsima uhereza abuzukuru. Komera Jean makuru papa inkwego ni gute bamaze kungana niwe we boka tusangire n'abana. Mukate sha amafoto si barabigaga. Oya nawe se pawe ati kubita ko nawe utajya uhinduka keke kuri kuduta
I'm going to go to the house. Mbese uri kubona afite umuntu ungana uko nguko ikibazo cye ntaje asirimuka umva sha mwanda natamuje kujya mumujyane ende terura mugende papa regagira umutima mwiza nuko bijya byivaho nakunda abana buzukuru ariko rero mukije neza n'ubukintu sukari nyinshi kubana ntabwo ari byiza Send him a cock and you can't get him back. Oh, yeah.
nagahungu kirajya mu ntara gashuhe ngo bakeretana muri gashuhe gashuhe ngo yarakishuri nawararerere ngo nibabane ye muhungu rero kawajure bakunda nawe tujye abakubwira usabumbeshara cyo kubera turagize na uravuga amagira yanyu n'amajoro yanyu amugereje mu rugo Ni mane umushigikira ntago mushigikiye pe ntago
Papa, you know, cake at Fazanian or Twigs on my friend. Did you have the proper answer?